Hello friends, ejo na-uploadinze video y'uburyo wareba filime zitandukanye, za filime zica kuri Netflix no kuri website, za filime tuzi zirenze zikaze nka za La Casa de Papel, za Squid Game, za Rambo First to the Last Blood, zose ukazireba ku buntu amafaranga wishyuye. Umwe mu bakunzi ba Mixmax TV rero yambajije ikibazo ambwira ati siko watwetse uburyo ushobora kureba filime ukazireba nta mafaranga wishyuye kandi wena kuri Netflix bisaba kuzishyura, wajya kweza kudusobanura ugasanga hano ba Roki usanga website zabo zishyurwa, noneho kwadufashije gutyo ntago wadufasha ukaba turangira nk'aka application keza cyangwa se uburyo bwiza wakoresha ukaba ushobora kumenya indirimbo uri kuyumva utazi izina ryayo ukabasha kurimenya. Nakoze research rero mbabonera application yitwa Shazam, ngize ngo nyibasharinge bashobora ko ari abantu benshi baba bayizi, birashoboka cyane ariko hari n'abatayizi cyangwa se kaba yariyumvisha atazi uburyo ikora. Ndagira ngo muri iyi video mbasobanurire uburyo iyi application ikora akantu ku kandi. Muraza kuyikunda, na application nziza, uburyo ikora muraza kubikunda kuko na application uplaying indirimbo waba uri kuyumva kuri televiziyo, waba uri kuyumva kuri radio, waba uri kuyumva muri telefone y'undi muntu cyangwa se muri telefone yawe ariko utazi na ryo ko izi nyinshi zo ziriho amakode, ukaba wabasha guhita uyitahura ukamenya izina ryayo, ukamenya umuhanzi wayiririmbye, ukaba wajya kuri Vidmate cyangwa kuri YouTube iyo ndirimbo ukayidownloadinga byoroshye kuko uba wamaze kuyimenya. Nibyo tugiye kureba rero muri iyi video, ukurikire ntucikwe, ntutarutse wowe urebe video mpaka igeze ku musozo, urabasha gusobanukirwa. Kandi video numara kuyikunda ukumva wayikunze wihereze like ndetse utubwire muri comment iyi ni video cyangwa se ikindi kifuza ko twaza gukoreraho video ubukurikireho. Subscribe ni ingenzi nayo ntugende utayikoze, tugumye twubake umuryango mugari wa Mixmax TV kuko hano turi nk'umuryango. Okay, reka turebe ukuntu bikorwa rero. Okay, kuntu bigenza rero ni mukoresha telefone ya Android, urashaka application ya Play Store, nimba ukoresha iPhone ushake App Store, ariko ngewe ndajya muri Play Store. Numara kujya muri Play Store rero nawe ukoresha Android urahita ujya hano kuri kano kamenyetso ka search, kano ko hepfo urakabona, ubundi ugakandeho. Ubwo uraba ugiye gusearchinga ya application, uraza rero hano hejuru muri search wandikemo ijambo Shazam, noneho uhite ufata iryo jambo rya mbere nk'uko uri kubona ryaje aho hejuru, iryo niryo urafata. Numara kurifata noneho application urareba application kameze nk'ako gafite iyo icon cyangwa se iyo logo imeze gutyo, aba ariko ukanda ukanda hano handitse ngo install. Urabona ko njyana update kuko application ntagira update ariko n'ubundi ntakora nta kibazo. Ubwo nimara kuyinstallinga hari habanditse install, nimara kuyinstallinga ahita handika open, urahita uyopeninga. Numara kuyopeninga uyitangiye gukoresha cyangwa se uhite ujya muri application zawe kuri telefone usearchinge application ya Shazam ifite ka karogo umaze ku downloadinga, uraza uyishakishe muri application zawe, ushake neza urebe aho iri nyine. Numara kuyibona dore ngiyi irabimeze gutya, ubundi uraza uyifungure, irafunguka gutya, ubundi hano ubwo ubundi iyo ukanze ngo handitse tap to search nutangira gusearchingira, ariko ubundi ukanda muri no buto ya hano hagati. Okay, wowe icyo urakora rero ukimara kubona ko application yagiyemo, urahita ujya ahantu hari indirimbo wafunguriye hano muri music player, niho mfunguriye, urebe list yawe y'indirimbo ushaka guplayinga. Ubwo nawe kuri radio urumvira kuri radio birumvikana, n'abari kuri televiziyo ubwo urumviriza kuri televiziyo, akutwe kwikoresha telefone tadushake indirimbo imwe muri izi ndirimbo. Turushaka kugira ute kumenya izina ryayo. Murabizagiye uba ufite nk'indirimbo usanga zifite nk'amakode ku buryo niyo biri muri telefone utabuzi ngo iyo ndirimbo yitwa ngo iki, kuburyo ntayo kwaje utabimenya. Urugero nkiza mbona ko zifite amakode za 2VTS 01 ibintu nk'ibyo, ni ibintu by'amakode byibereyeho. Ubwo rero iyi ndirimbo ntabwo wapfa kumenya indirimbo yitwa ngo iki, ariko iyi Shazam iradufasha gutahura neza iyi ndirimbo. Kadufate nk'iyanditseho ngo 2VTS 0106, kuba ari duplayinga. Nitumara kuyiplayinga ubundi ubwo
tujya muri Shazam kuyibaza. Urabona izina ryayo muraribona ni 2VTS 011006. Nitumara kuyipureyinga rero turahita tugaruka muri Shazam yacu nk'uko bisanzwe. Urabona hejuru handitse ngo tap to Shazam, aho ubwo batubwira aho turimo kuri Shazam. Turahita rero tuza tujye muri iyo buto yo hagati, buto iyo dukandemo, ubwo nitumara gukandamo turatangira isacinge. Urumva itangiye kuriseninga, ndetse ngo listening for music, itangira iyumve kandi igenda iyumva. Urabona ko hano maze kumva indirimbo itumye ko indirimbo yitwa Uburemere, nabibonye. Noneho bakaguhereza na background yayo cyangwa se thumbnail yayo, ubwo nimba ari korali yayiririmbye nyine itashiraho korali, bahita bakubwira iyo ndirimbo ariyo korali imeze ute. Noneho bahita baguhereza n'izindi ndirimbo ziri update cyangwa se top song z'iyi korali, amakuru yose nyine yerekeranye n'iyi ndirimbo cyangwa se n'iyi korali barayaguhereza. Urabona ko iyi Shazam nyine iri mu kazi kose, ibintu byose irabikora. Urabona ko bagiye kwereka indirimbo ziri top zijyanye n'iyi baduhaye kuri korali yitwa korali sinzi niba bigaragaza ko yitwa ngo Iravuga Bikaba ADEPR mva Nyarugenge. Iravuga Bikaba ADEPR Nyarugenge niyo korali. Noneho hano rero ushobora no kuyisharinga, ukaza kuyishare songe, wayisharinga indirimbo yawe wagira ute, wabasha kuba noneho kuba wayihereza nyine abantu. Guys, reka dusubire inyuma noneho turebe wenda indi ndirimbo tugiye kumva. Iriya ari Ikinyarwanda ariko yumva ururimi rwose, yumva indimi zose, nta rurimi na rumwe tumva. Niyo mpamvu tugiye gufata indi ndirimbo wenda y'Icyongereza mu ID ijemo, cyangwa se kangatanga kajemo kavemo. Ntabwo kaje muri Shazam, kaje muri application ndi gukoresha ngewe playinga izi ndirimbo. Application yitwa Mix Player, none kamaze kuvamo. Nikimara kuvamo rero, reka noneho dufate n'indirimbo imwe, reka dufate ya Jennifer Lopez yakoranye na Pitbull, kumve nayo ko irabasha kuyimenya. Ni indirimbo yitwa On the Floor. Yes, On the Floor. Ubwo nayo tuze kuyumva, twumve ko irabasha kuyimenya. Turayiplayinga rero nk'uko bisanzwe. Nitumara kuyiplayinga, ubundi tuhita tugaruka muri Abu Dhabi. Aba ari ibintu byiza cyane application guys, mbashishikaje kuyikoresha kuko na application nziza. Nimba wibaza ikintu cyagufasha, na application nziza. Kadusubire wende nyuma turebe indi ndirimbo. Reka turebe ya Chris Brown, nayo turebe ko irabasha kuyumva. Indirimbo zose yayo umunyamerika wamaye muziki, bahita kubya n'igitaramo rero. Niba afite igitaramo vuba, upcoming event cyangwa concert, dore ngiye iki gitaramo kizabera muri Little Kansas Arena ku itariki mu kwa kane, ku itariki zingahe, ku itariki 10. Byose baba babikweretse guys. Urabona ko rero iyi application ni sawa cyane. Nimba warajya kuvuga ati numvisha karirimbo umuntu agafite ariko mfite n'ipfunguro ryo kukamusaba bose nakabwirwa n'iki, ushobora guhita wifungurira Shazam yawe mwegeranye, igahita ikumvira indirimbo ikayikubwira.